zagenda wikomereje rwose nyiga ugira nyine sawugira kugwa icyaha ba yarakoze none rero uzagende umurebe ntacyo azakugira none bitugwa ko ari cyo azagutwara ntacyo nyine iyo mbitekereje mba numva nanjye mfite ubwoba ariko nzihangana gusa nzamwereka yuko ntabwo mfite ariko muri gihe ndumva icyo gihe uzabwikure mbababaye cyane ndumva sinzi uko nzamubona ndumva ntazamugira n'imbere uzahagera uzihangana uzahagera birangoye cyane ariko nzabigerageza uzabikore ntacyo ikintu cya mbere nzakora ni ukwihangana mu mutima nkikomeza ubu uzaba wamushoboye nzasenga Imana ibimfashemo kuko nta mahoro nagira ntamubonye nifuza kumubona nuko rero uzagenda umurebe kandi uzagenda ukomeye nyine